ariko bamupima bagasanga ni muzima nyine kumupima none se kuboneka nibura abantu bakamubona ariko ariko ibyo bintu kubijustifya biragoye nese wabwirwa n'iki ko atakubeshya nyine uretse ko ibyo ari we wiyumva oya reka nkwereke ibyo bintu ni speculation zaravuzwe tubwije abantu kuri no muri Rayon Sport ibintu biranahari n'abayobozi bicere banabizi ko bakini hari abakije yibivuga ko barogana barogana binavuga ntakubica pembeni binavuga ko namana avuga ko atazi impamvu akina kuri muri Rayon yes ko barogana ariko urwo haruzi ko barogana ndajya muri muri na andi makuru akavuga ko na Paris Saint Yes, nibaza. Ruvuga ngo nkomwe cipe y'igihugu Burundi mano nk'uyu muhungu mwavuga ka Majaliwa. Nawe nico niyo mpamvu yabivuzeho. Je bibambiye amakuru ye ko ajya ngo ari mu nzu ameze nk'umuntu ufite depression. Indese. Majaliwa. Kuko nta kintu yabona abwira abantu nyine. Wo yumva babaye nyine atagishoboye gukina umupira. Oya ariko ibyo ngibyo ntago ariko bigenda. Professionally urumukinyi ufite akazi ujya mu kazi buretse gato ibyo ko byavuze ko kuri Karisa Rashid bamuroze nuno akagenda nuno nakamera nka gurutse gara nasubira hasi bikananira oya ni Manuel nako majari wa 5 se we ni 5 ariko 5 aba batanu nibyo bavuga byo maroze kuba ngo bakuroze 5 ngo ntago ari gukira nibyo njye numva by'amaroze ntago bigenda kuri kubivuga nuko yende we ashaka kuba bivuga ahubwo harimo ikintu muri dressing room ya Rayon cyo gutinyana muri media ni ko barugana abantu tuvuze se ni umusera wa mediateri uwitwa Manuku yageze naho abiva ati ngiye nkunda gusenga ariko ajye gusenga mbaze imana ubwo rero umwe ndazira iki n'icyo kimba muri Rayon biranga n'amacari tugakina kana poste mbere gukina poste zimwe hakina Manu hakina Rashid Karisa hakina Inde n'amagenda y'Imana rimwe na rimwe akira Eric ngenda y'Imana akira muhireke muhireke fane yagikira ni hakina naroje nakamunamugire kanamugire we aje nyuma urumva nta ntabwo yuko ngenda y'Imana Eric adahari kandi ubwo niyo mediane akabiri uyu mwana twabonye ajya muri Espagne witwa Patrick novuga ko ari kiziraga muri mediane Rayon Sport ese akusibye kuri abona nubwo bonaga n'imikino yemeye atoravunika yavunitse imvune yose zuriya ataravunika ni wari uri n'imbere afite namerwe kuzabona umwanya bari umwana wambaraga nimero 8 uyu w'inzobe inde uhese master cyahari ariko mutsige mbono urumva harimo icyo cyikango gutinyana muri harimo icyo cyikango ikipe Rayon Sport n'abayobozi banabimenye barabizi ariko tujye tubwiza abantu barabizi ongera nabo kumva kugeza n'ubu ngubu umva ubwire n'abacha kuri 2023 umva nkubwire ukuri hari n'abadashobora guhinduranya contre shop sindi buze kuvuga nabo kuri 2023 sindi buze kuvuga izina ry'abakinnyi ariko n'abakinnyi baturi hafi ya stade regional inyamirambo babanyamahanga bakunda kuri kumwe n'abakinnyi ba Kivu Sport none sasa bwo abantu bari hafi Rayon Sport batabimenya ari niwe baroga se oya eh aba bakinnyi umwe bakigira mu Rwanda ni abanyamahanga umwe yabwiye undi aramubwira ati ikintu cyambere namenye ahanga nuko ari nazi za hatari ngo hari mutuntu ati hari minazi za hatari ati kubwiye mpamvu ikintu gihari nuti proteja ati ntuzakina Kigali ariko iyo bavuze kwiproteja bajye babyo ati nutivura mbere ufite hari ukuntu wowe ntago bigusaba kuroga nimo kwikingira nutikingira ntibizakunda ubwino buhari amakuru atari hivumbi ngo nuko umuntu uje mu ikipe Rayon Sport guhera ku bagaridi ahita yiproteja ajya kwiproteja he muri West Africa ngo bafite ibyo bemera bafite ibyo bemera byose wena ubwo ndi kugenda sa nkunganaho mvuga ho bafite ibyo bemera byo bagira bafite sin nko gupfumura byo gupfumura bisanzwe ariko ni nk'imyumvire cyangwa se ni nk'imigenzo yabo abantu muri birahugu biza Senegal za ntuza za Marizahe bagira nyine rero numva abantu baba bari kumurenganya inde Majari wa uja nago murenganya nese niba bivuga kuri abo bose kuki batendinga imyitozo ariko warababara imeye mu biro rababasa mu biro aryana mu biro aryana ubijustifiye kandi ariwe umaze kubitubwira ko atari we gusa ari n'abandi babita biravugwa ariko bajya mu kazi ariko bo barakina barabone bajya mu kazi akina gute tatu barakina kandi banahaha baratanu atanu nira namubona iramubura nyine wari warwaratanu uyumbe taza mu rwanda buretse gato wayambaraho godi ukajya rika bakamubona waza no kumyitoza ari gukanicara se ngombwa ngo ujye mu kazi ibingibyo ntago bisaba hari uko bigenda ntago bisaba ko tubyumva uko bigenda umukinnyi utari kwitoza araza kicara hanze aka kaboneka bakamubwira urumva ntago ruko se niba baramuhaye umutuvuga ati kugira ngo bande bamuha abo bantu ajya kwifuriza ngo ati uretse no kujya ku kibuga cyo nyine gakomeza kugufata ibyo ngibyo ntago biri professional wapi ibyo nibishoboka nuvuga ngo wowe nimba urwaye urakeka ko bakuroze nta fact nta motif nese ubu ngubu
tuvuge wewe urumukinyi cy'ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport heruka kumubona mu kwezi kwa 11. Ariko yigeze gukora imyitozo mu minsi yashize yakoreraga imyitozo mu Nzove yigeze kwakorera. Yagiye umunsi umwe. Yagiye umunsi umwe ahita yongera arataha atanakoze. Nabwo akazi mu kibuga batubavuga ko yongeye kugira imvune. Bamushakiye abantu abavuza amufashe mu byo mu mutwe kuko ashobora kuba yarabonye ibintu yatigeze abona mu mateka ye. Ibyo bintu reka mubwire uyu muhungu ni umuzahirwa. Kuba ari umuzahirwa ariko. Uretse gato reka mubwire. Turetse kubeshyanya nawe ushobora gusanga atari imise kigoroye nange mvuga ngo si imise kigoroye nawe ushobora gusanga atari imise kigoroye kuko ni kimenyimenyi bashobora no kubwira bati kujyana sinya amasezerano yabanje kujya wasanga yarabanje kubaza nurugero nge nguhanye sibyo kuko nzi ko hari umunsi kumwe twe turi ahantu hari urabizi yaje afite timu y'abantu babiri arimo umumanager undi ntago uzi icyo akora yego bivuga ko ari umujyanama mu buzima bwa hafi nkuko arabashobora kuvuga hari n'umukinnyi ushobora kubwira ati uwo wabonye bazanye yarashinzwe ibi n'ibi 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 ibyo ngibyo niyo mpamvu rero utabishingira ngo ubigendereho ngo uvuge ngo kanaka ngo yararozwe ngo kanaka igihe aricyo nuko professionally kuvunika bibaho wanavunika se zikarangira ryose utari mu kazi mwese reka nkwereka hari igihe cyageze yandikira umuntu umuyobozi w'ikipe muri Rayon Sport aravuga ati ngewe ntabwo nzagaruka mu myitozo nimba mutagishoboye kumpemba ku itariki ya mbere ya buri kwezi ibyo rubize bizare excuses zo kugira ngo wenda ukumva kare amine yereje yarabandikiye aravuga ati ngewe nimba mutagishobe kumpemba ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa buri kwezi nge sinzagaruka mu kazi aranababwira ati biramutse bibona baye byiza mwamparirize leta icyo giye byavuga yuko abantu bari hafi ye bari bamwemereye yuko nabona ririze leta bazambona ndi ekipe hano mu Rwanda ngibasha guhemba ku itariki yawe ibyo barabeshya umukinnyi wese uri muri Rayon Sport ushaka icyo byita ko ta transfer boosting ushaka ko ibintu bye bivugwa avuga ko ari indi ekipe bari bumucishemo hagati ya Pere na Pauli urabizi ko yasabye ntuza yasabye ko bamparirize leta mu ekipe Rayon Sport yasabye ko batanduka urubizi atari kuvuga ngo nuko kugira ngo wenda ase nkukangura abantu wenda bamenye ibyo bya transfer bihari yarabwiye ati ngiyewe ikintu nshaka nta kindi mu mperirize leta yanjye ndashaka nkura ku bantu bari hafi ya Majaliwa nuko avuga ko yarozwe mu maguru cyangwa ni mu mutwe hombe ushaka gusanga gifite afite kimvune na depression voilà uko kintu arwaye afite no kuganirizwa yego ariko se baganirizwa batamubonye n'urugero nyine baramukura ngo hari igihe ugira ihungabana bigasaba kuganirizwa akavuga ati ibintu ageze mu rugo ateze muri re yabonye biratigeza abona mu je no mwana ni iki atakaje ashaka ko yarabonye nk'inkuba zikubita nka saa 8 aryamye zijora akavuga ati ibintu rero byose biri hano ntabwo bibaho we promoting ibyo byo none se sibyo twarimo tuganira personally kuryo buri professional uwitwa Runamusa Majaliwa kurwara biba twasaba abakinnyi ba Rayon Sport kuba yarwara bave muri umwanda nibave muri umwanda urya naha hose ni seze nase nagereye kiperega yonyine bivugwa mu kipe buretse gato bivuga ko biri ku muntu uyu muntu somuzi ndetse oya na makipe yose nagari muri Rayon gusa kirongozi atari gukina muri iyi minsi yasubiye hasi ibyo si ukuvuga ngo mu makipe yacu kwiyogesha ikirenge cy'iburyo ngo baro zose yaziteraga hanze ya stade urumva ko rero nago biri muri Rayon gusa n'andi makipe yose biravugwa niyo mpamvu byabaye mbarutse kuba konda hari na Musa Majaliwa atanitabira n'imwe simbyemera nka mutifu ngo baramuruze kuko tujye nkubwizongero zose ariko mutegeka ngo azakine ku ngufu kisaba no kumubona gusa nge nkubwizongero zose bite no kugira ngo wumve ko nabo bandi bivugwa ariko baratendinga isho kubona meforme isanzwe ushobora no gupfa mu mutwe ko football ni mu mutwe ni romantale donc umutwe wayo hatameze neza gukina kenshi birakunanira ebyiri nango niyo mpamvu Rayon Sport yavuze ati ubundi kumwandikira ibaruwa n'office irimo kumenyesha ko atagomba kujyanja hembe ikintu kero na ririzi leta nawe ntacyo azabona nuhese ko utaza mu kazi ngo wenda ngo ufite ikibazo ntabwo azahembwa ibyo kuvuga se ko ashaka kujya muri polisi oya nta polisi nta wigeze ushaka amacyari mu polisi ntawe oya ntawe ayo imana ni amakuru ntabwo ndi umuvugizi ariko iyo transfer ntigeze ishaka ya Majari nyine polisi umuntu wese uri muri Rayon Sport ushaka kugira uko agenza kontra yavuga ko APR na polisi zimushaka nta muntu washatse Majari mu polisi ahubwo se ni nde urusha muri polisi n'ibitaro ushatse mbwira umukinnyi wo muri polisi nyine ahubwo se ni nde mukinnyi wa muri polisi ibyo izo ni za transfer za cyabare bose bakoreshaga icaka kongeresha gaga kontra arakoze buretse gato oya nawe ntayo nta arakoze cyane mugenzi wacu kanizi yose ama article yanditse mu kwezi kwa mbere avuga ngo imitwe yapfubanya runa Musa Majaliwa wa Rayon Sport washakaga ko imwirukana ofete we yakoze ibintu ashaka kuri Rayon Sport imwirukana
biranga geze ugasaba ririze nge ndabizi neza byo ijana kugira ngo nese ibyo warumaze kuvuga ko uburozi biri mu gitamacyariwe biravugwa ko bivugwa ndakubwiye ngo kucyari we wenyine akababarara kuki ababarara kandi barababarara nese banda babara we twababara kimwe ubu dukubisa uruki twababara kimwe cyo ko tandwe ari ariko twavuze kugera ku kibuga aho bakemera si ngombwa kujya kwitoza babanze bamushake bamuvura ihungaba nafite afite ihungaba nacyo ko yarabonye biratigeze abona eregeje niyo yageze niyo yageze akanicara niyo yageze akanicara akabwira ubuyobozi yuko atari bamwegereye bavuga ko Majaliwa bavuga ko yarozwe kandi afite n'ikibazo cya depression so depression y'iki si urukundo depression y'uko ibintu yabonye arogwa nyine ubwo nese ubwo babaracamo ngo nta kintu aba yarabonye gikomeye man c'est pas ça uko bigenda tuvuga ibintu biririye ibintu biririye ariko ntago wakigira no hanze ngo ukandagira erega twese na uri bitibi ibintu biririye ngo yumve ukuntu utangira ubabaza kuvunika mana umuntu cika nakagura akagira ntuza fracture agacike se kugira ngo ubone ko abara basi simenye isige ntago baza hari ariko n'accident urayibona nyinduka iyo ntago baza none ntago baza abara akuziko ajye nyene kicara no kumyitoza cyane ubu ngo baransa sigaza kicara bagakora ndo gakora ntabwo mwanya w'akazi ke awukoresha ibindi araza kicara nimba urwaye tuvugana amabwiriza na ni mu rwaya no kuza ku kazi utabibasha babicaze banza umvira ati ibintu murimo banza umvira gutuma abantu bahamuka ibaze ku gasongo avunitse ikipe bize ariko avirwa magana kaza katenga ndinga imyitozo mu nzo na match yose onyera ku match zose Rayon Sport kina na zaranziza uretse na pare kwa atatitabira akazi sinkigikiye ko Majaliwa atitabira akazi ngira no guhemba ibyo ndabishyigikiye ko agomba kwitabira akazi nk'umukinnyi professional ariko nkagaruka ku kintu kimwe ese ubwo burozi buri kuvuga mu bakinnyi ba Rayon Sport umukinnyi professional ntabwo agendera mu myumvire kanda babara kubabara yajya mu kibuga nta mukinisha ku ngufu ubi abi provate ko nyine cyangwa kwitoza kuki nyine tabe impamvu zo gukunaneza nyine kugira ngo ubone kadashaka gukinira wakwizera gute ko waba wisubiye ko kubanza kuri Majaliwa yabona ko Majaliwa ari muri chantage na sabotage cyane nka chantage irimo buriya iyo hari igihe umubiri ku mpamvu uko bridge ibindi ukamera nk'umusaza ari kuri kubabara hari abantu nawe ari we baba uko kuguru kubabara regisi yagorana ko waza ubunagaraza no mukaza rwaye ubuje byihore ndembye umuntu ari makaza no mukaza rwaye yafunganye kwanze we ko arwaye mararirye pfiriye rubavu wese ureka turuzi dirwa bitahira ariko nta wandoza nise turakubaza kuki cyitwa kurwara cyo byuruzi tubirike cyitwa kurwara uko kugenda nyine kirere kinyuranye karangira uhungabanye ko wakomeje ugakora report kuki wakomeje akazi kawe oya kuki atatashye ngaje mu rugo avuga ati narwa reka kujya dushyigikira ibintu bitari byiza bitari ngombwa bitari mu murongo kuko umuntu yarwara yahura n'ikibazo cyo cyose ubuzima niko buteye ariko hari bitagoye na gato kuba wajya ku myitozo ukicara ahantu abavunitse babicaye muganga akagira icyo kureba cyangwa ukaganiriza n'abashobora no kugenda ukabwira ati ntababeshye sinzi ikibazo mfite ariko ukajyuza kugira ngo tubone ko bere mu zindi mibare kuba ati sinzi ikibazo nahuye nacyo njyewe numva mbabara kandi abaganga bambwira ko nakize ariko ukabereka ko uhari gahunda z'ikipe niba bavuze ngo ikipe irajya aha nawe ukaba uhari mu gihe bagushyize mu bakinnyi bemerewe kuba bajyana niba bagiye gukina mu ntara nari imyitozo ukaba uri kumwe n'abandi bagenzi bawe ukaba muri iyo mudu cyane niko bigenda ukigira mu bundi buzima busanzwe bafashe abakinnyi bari muri mediane ya Rayon Sport babaganirize bari bave mu mwanda nk'ibyo bituma n'ubuzima bw'abantu bujya mu kaga abantu bagarwara depression wowe mbikubwiye ko nta hantu bitari mu mupira njye simvuga ko ari muri Rayon Sport gusa biba n'ahandi birahari ariko noneho biri too much utanze urugero rwa Manu uvuga ati nawe uvuga ati ntago nzi ariko ntagarika akazi ntagarika akazi ariko nyine icyo navugaga kuri Majara wite bimufata muri angle gusa y'umuntu wanze akazi nibarebe nibituma yaragakunze yaragakunze acyo kwere yabonye ibita yagiye kubonesha amaso ye yagiye kuri office akabaganiriza ese Majara wakora ikirika n'umukinnyi ari gukora icyo ubu ari gukora ararwaye arwariye haraho uhuriye nawe muri management y'abakinnyi ibyo kibazo ni nangira kuvuga point akavuga ko oya ntacyo bimubwire kuko iyo point umuntu yayo iyo angle yakumva azansange kuri office niba tuvugane none oya muhe ibi byo bivuga kuri office nkaho twa ibirebana n'akazi kanjye bwite ibirebana n'akazi kanjye bwite ansanga kuri office mfite office hano kuri smith azaze tubiganireho niba ashaka ibirebana bitari
ibitari hano mu kigani hano tuganira umupira tuganira none se so turi kuvuga yes ariko no management y'abakinnyi n'akazi nkora ku ruhande bitandukanye n'uwawe ukaba utakwemera mu nyina makosa ye ku mpamvu zo kubona inzira muri kumwe mu ariyo yonyine yatuma uyisumuma noneho akora niba murenganye mu gifaransa bavuga ngo kino demo consta nuko ngo buryo umuntu udahakanye abayemeye nyine yarikari aho ngaho niba murenganye ndashobora kunshuti ya team ari hafi arimo ubu ngo bari kuyinjye maze kwinjiramo akabushuti yabo urumva se ariko ntaga ni manager ndakubona ndumva nibyo baganira kuri kote bakabumva ariko atumije igiko cyare mu bantu Majaliwa namumenye akiri Burundi ngo nayaje byo ndavuga nyine ndavuga ko shobora kuba ugize ariko byo nibyize igihe ari cyo nuko Majaliwa Rayon Sport kumandikiye ibaruwa niyo information irimo nuko bamubuze ku mushahara kuzageza mu bonye ikibazo si no kumukura ku mushahara kuzageza mu bonye kandi hano azajya gukina baba uje naho yakina naho ntategeye kurya muri bose n'umwaka utabirya pfegwa n'abari hafi ye Rayon Sport amaze gufata umwanzuro ahubwo niba akeneye kugenda azasoza amasezerano ye byanashoboka ashobora kuba ashobora kwegera ikipe akabwiza uko akagatsi ntibashaka yigundira oya dore amafaranga bakagira mu biciro bakavuga bati wenda nabasubizeho bamutanzeho nibiki byose n'ibyo byashoboka kuko Majaliwa n'icyo gishoboka cyonyine n'icyo gishoboka icyo cyo n'icyo gishoboka umuntu wahanga pe ubwo kagera mu kibuga akabira nk'ukandagiye mu nyanja ariko ariko none se no kugaho oya ariko ariko no kugenda kica ku myitozo na bwara rwarwa ariko wari wakinira bara mu mazi wari wakinira bara mu mazi singombwa mu kibuga rika no kwicara hanze na bwara rwarwa n'ikindi kintu abantu batabona amakipe yacu yubaka nabi mu byukuri kigenda cyo cyo kwiyubaka bundi utangira kurambagiza n'abakinnyi bivuga ngo rero nawe washatse yatunga usanga n'ukuri n'iki ari ikintu amakipe yacu buriya gira defo yo kutangira kugura mu kwa gatandatu kurimo gusoza cyangwa mu kwa karindwi mu kwa munani bazanasoza mutana musoba BJ soma izo message zo hasi aravuze ati rikari yatabiye atazi ibintu naje ayibyihore Majaliwa arifite ijana ku ijana ayo ni amakuru nguhaye yakoze icyo ushaka aranamumufotorera aramumwereka ibyo nawe ni ibyiyumviro bye ni ibyiyumviro bye nuko abitekereza uyu ntago ariko bitekereza umushuti we eme umushuti wa kuwa president wa republika y'undi niwe bigeze kubigarukaho avuga ati ibintu by'umupira kutabigarukamo harimo umwanda harimo uburozi harimo ibiki ntago bari akabikoroshye ntago yigeze bako bikora ariko yarabivuze abikomojeho rero ibi nibyo turimo rero ari abakinnyi bagize depression babonye ibintu bigatigeze babona mu maso yabo abo ngabo nibo babipromoting nyine ufite depression none se guru niba umuntu yarageze muri reka akavuga ati n'uyu mukinnyi umeze gutya je nahita mufata nkagenda aramutse ukavuga ngo yararuzwe nahita ngenda nkamwicaza nkamubwira nti sobanura abantu banamenye n'ibyo bintu by'amarozi mu mupira kwanza wabifata nuko bimeze ngo bigenda kose ibyo byose umuntu wemera ibi bintu nuko bazi ko bibeho kandi bikora cyangwa se nashobora kubikoresha yego yego nese mwirwe n'iki ko muroga ni wabwira kuba narugwa bivuze ko nemera uburozi se uya uvuga ngo narazwe ubu wemera kubwo uburozi bukora none ku giti cyawe ntabubaho uya ndakubwira ngo babuze sample y'abantu bakonfirma ko ibyo bintu byabaye bahere kuri bano ba Majaliwa ese ko kandi kubaza ngo bagutame kujya kumva nyine tandira kuriye oya wajya no kwa muganga umuganga akabona kuri ibyo bintu byagenda gutya numva ngenda ncumbagiye nkibaza sekunda kintu nabaye byagenda oya rya bari na minisitiri kubera bari ntabwo gikora sport aho ni imitsi ntabwo gikora sport ngo nizantuza nizarubaga impande rwose ntabwo ariko ariko sha niyo ageze agiye muri sport regis yajya muri massage kuri Majaliwa reka iminota yatugenda dufite amakuru menshi turacyafite na Tour du Rwanda tutari twavugaho ariko Tour du Rwanda dufitemo amakuru menshi cyane turi kumwe na Tunga reka tukazayiha undi munsi ahubwo aya we turabyabyaye turi kumwe na Tunga ari bitaratungana ariko se Tunga ihembo cyane hanyuma rero ari iyo operation se yindi tutihereho na ka operation gatoya amajwi kuri YouTube rebe neza amajwi kuri YouTube hari ikibazo oya hari habanje kujya internet isa nkigira ariko bimeze neza ubu ngubu kuwa gatandatu ubwo nari ni twarimo twinjira mu mujyi wa Kigali muri etape ivi Musanze iza kuri Mont Kigali kuri Mont Kigali yego urabiza abakunzi b'urukiko baba bari ahantu hose arambwiye ati wasimbukira hano hantu hari akabazo kahabaye magaju rwose mutazamuvanga murapfa kwinjira munjiri wanyu Francois Munyarubuga uramuzi Nyarubuga Francois hari umuntu umuzi umuntu uzi witwa gutyo mu Rwanda wenye itwa nuyu itwa songa mbere muzisonga mbere mukitu wawe ndamwemera cyane niba ntibeshye numuhuza bikorwa
w'abafana ba PFC ku rwego rw'igihugu nibyo ntaza kubikorera mama kose cyangwa niwe ushinzwe coordination eh okay kuko hari president wa kangura mbaga mukangura mbaga okay hari umusore hari igikondo bagiranye ikibazo bivugwa ko kanaza kubivuga oya.